Imbabazi zawe
Yesara kora ku mpande zose ngo iya kingwe yajyana n'urugi kugira ngo atagira ukinga n'ukuri imigisha y'Imana irakora icyo dusabwa twe no gukingura no gukingura imitima yacu ngo dorimagaze kurugi ndakomanga ngo umuntu wese yiyumvire ibyanjye azakingure ningire dusangire ese ni byari wakingure Yesu ngo musangire ahana ngo twatubwira umururumba tukanga gusangira na Yesu nigiye cyo kwitekerezaho tugasangira na Yesu kandi tukazana n'abandi mu mahanga yose tukabwiriza ubutumwa mu bantu bose badukikije maze bose bakaza tugasangira na Yesu kuko Yesu ntabwo yabuze ibyo bagaburira Yesu afite ubutunzi bukabije ndetse Yesu yiteguye kuduhaza natwe akabwira ibyo duha abo ngabo icyo dusabwa rero ni ukwizera tugahaguruka haguruka ukore haguruka ugende aho uhamagawe Yesu adufitiye umurimo ndetse aduhamagara nuko akenshi tutitaba kandi kwirangagiza ijwi ry'Imana ngo hari igihe ritazahora riruhamya natwe kora rero ugifite uburyo kora hakibona kora amanywa akazi kora mu kime kora bugorobye kora mu nzira zose zishoboka ngo icyo akora nutabasha gushyanuka ngo ngishe nka Pawulo wakogeza iby'ukundo wasenga mu rusengero waganiriza neza umuturanyi wawe n'abarwayi Yesu yatanze impano nyinshi yaduhaye umurimo wo kugana benshi kuri Kristo murekere izo mpano tuzikoreshe mureke umurimo wa Yesu tuwukoreshe nk'uko bikwiriye tuwukore nk'uko bikwiriye mureke twese dushyire ubuti kuko tumaze gukora ko Yesu tudakorera umuntu tuzishyurwa indirimbo ya 48 iravuga ngo tuzishima imirimo ishize abasarurira Imana basohoje umusaruro i Yerusalemu tuzishimira ngo tuzababara kandi iyi mirimo turi gukora hari byiza twese dukunda akazi sibyo muri iyi si kugira ngo tubeho nuko dukora twese turi kwiga ngo tubone akazi ninde uri kwiga ngo azafunde turi abanye kuryama ariko nanone batubwiye ngo batwishyure twicaye nta wabyanga sibyo hari umuntu wabyanga kwishyurwa yicaye nta wabyanga rwose ariko rero ngo Yesu niwe rero dufite umurimo ariko ibyiza bye bizarangira akazi kazarangira kandi tuzahembwa ngo tuzishime imirimo ishize ngo abasarurira Imana basohoje umusaruro i Yerusalemu ese Yesu ashyika mu kanya ufite umusaruro wamusaruriye wafite umusaruro ungana iki hari aba bafite toni hari aba bafite kiro jana kiro 50 ese wowe ufite ibingana iki wowe ujyaniye Yesu nigihe cyo kugerageza ngo duhinge uyu munsi muri wacu dukwiriye guhinga tukagarura abantu kuri Yesu kuburyo unagaruka noneho tuzajyana umusaruro wuzuye ngo tuzishimire ishize abasarura Imana basoje umusaruro byaba bibaje cyane Yesu agarutse mugabo ndamushyira imisaruro tukabwira nka wawe ndi bahaye itarano akayitaba mureke dukoreshe itarano zacu mureke dukoreshe imbuto twahawe tuzinyanyagize muze Yesu nagaruka tuzabe abantu bazanye umusaruro mwinshi ngo ishimwe hazabaho ishimwe ntabwo ishimwe rizashira umunsi w'ishimwe uri hafi duteraniye he umunsi w'ishimwe uri hafi duteraniye iwacu umunsi w'ishimwe uri hafi duteraniye iwacu tutazongera kwiga kandi gakunda umunsi w'ishimwe uri hafi aho tuzaduteranye tutari kuvuga ngo uhome akaza abayavadu tutari kuvuga ati turabyuka kare tujye muri etide umunsi w'ishimwe uri hafi duteraniye iwacu aho imiruho yose izabishize duteraniye iwacu ahagahinda kose tuzatugatanye ariko bizaba binejeje duteraniye iwacu turi kumwe n'inshuti zacu n'abavandimwe hatarabaye umwe wo kurimbuka bizaba binejeje twaravanye iminyago myinshi muri iyi si satani nta n'umwe yabonye nta munyago n'umwe yabonye mwibaze ugiye mu ijuru usize abavandimwe usize n'inshuti ntabwo byaba biryoshye cyane nk'uko wabujyanye nabo rero nige cyane ngo ukore ubaze ari kuri Yesu